Data mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Isiraheli, Data wa twese uri mu ijoro, tukuzamura icyubahiro tugushyize hejuru. Ni wowe ukiranuka wera, ni wowe Imana ishobora byose, ni wowe Imana y'imbabazi n'imbaraga, Imana ikwiye kubahwa no gushyirwa hejuru, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye, turaguhimbaje, kandi tugushyize hejuru. Abagaragu bawe bose uba wabarinze, uba waturinze, uba waduhaye umugisha wo kugira ngo twongere kuvuga ibyawe no kunezererwa ijambo ryawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Mwuka wera rero ngwino uvugane n'ubwoko bwawe. Ngwino Data wa twese, ngwino nkubere igikoresho aba ari wowe uvuga. Ni wowe uzi ibikwiriye kuri buri muntu wese. Ni wowe uzi aho atariho arasobanukirwa kugira ngo urusheho kumusobanurira. Ni wowe uzi ufunze ubwenge n'umutima kugira ngo ubashe kubikingura. Maze ijambo ryawe ribe ijambo ry'imbaraga ribohora kandi rikiza. Maze Uwiteka Nyiringabo, abana bawe babashe kuzamuka no gukura mu buryo bw'umwuka. Tuguhaye icyubahiro, tugushyize hejuru. Ngwino uganze utegeke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Haleluya. Imana yacu rero ihabwe icyubahiro, Imana yacu ishyirwe hejuru. Turacyakomeza n'inyigisho zo gusobanukirwa, zo kugira ubusobanuro buhagije, gusobanukirwa mu buryo buhagije umunsi mukuru wa Noheli. Nk'uko twatangiye tubona ko umunsi mukuru wa Noheli wahindutse umunsi mukuru w'ibirori nyine, kurya, kunywa, kwambara, gutembera, gusohoka, abantu bakajya hanze bakagubwa neza. Reka sinakubwira, ibyo nabyo twabonye ko atari bibi, kuko umunsi mukuru wose ugira uburyo wizihizwa, ariko tukabona ko ku bamenye Kristo Yesu bidakwiriye kugarukira mu kwizihiza iminsi mikuru gusa, mu kurya no kunywa, ahubwo bifite ubusobanuro bwimbitse, bifite ubusobanuro bukomeye. Abana b'abantu bakwiriye kwicara bagatekereza, bakongera bagashyira ku murongo, bakongera bakagaruka, kugira ngo Noheli itazajya idusiga ngo igaruke isange tukiri ba bandi, ahubwo isige hari aho tugeze, isige hari n'ibyo twabashije gushyira ku murongo. Imana yacu rero ntihabwe icyubahiro. Tumaze kwiga ibitari bike, tumaze kubona byinshi kuri ubwo busobanuro bwa Noheli. Twabonye ko Imana yasohoje isezerano ryayo binyuze mu kuvuka kwa Kristo Yesu. Mbese kuvuka kwa Kristo Yesu ni ugusohora kw'isezerano Imana yari yarasezeranije mu itangiriro, guhera mu itangiriro igice cya 3. Twabonye ko ari isezerano ryagiye rigarukwaho n'abantu benshi batandukanye, n'abahanuzi benshi batandukanye, bategura abantu, babategura, bababwira bati nubwo bimeze gutyo, ariko igihe kizagera tuzabona umucunguzi. Hari umunyambaraga, hari ishami rizumbuka mu gitsina cya Dawidi, aho niho abantu bazongera bakabona amahoro, niho abantu bazatabarirwa. Muri make hagiye haboneka ubuhanuzi bwinshi butandukanye bwagiye butegura kuzasohora kw'aya masezerano Imana yari yaravuze, ariko kuvuka kwa Kristo Yesu. Rero ibyo twarabibonye, kandi ni ukuri, ni iby'igiciro gikomeye. Twabonye ko ari ikintu kigaragaza ko Imana itajya irekeraho umugambi wayo, idashobora guciramo hagati umushinga wayo. Ndakubwira nawe nongere mbigusubiriremo, umushinga w'Imana ku buzima bwawe ntabwo uzacikirizwamo hagati. Imana izawugeza ku ndunduro, nubwo hazamo bya birantega, ariko umenye ko umushinga w'Imana uri umushinga w'Imana, uriho kubw'Imana. Umushinga yatangiye kuri wowe izaruhuka ari uko iwurangije, iwugejeje ku ndunduro. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Twongera nanone kubona uburyo Imana yongeye ikigarurira umuntu yaremye mu mbaraga zirimo mu buryo bwa Noheli. Nk'uko twabibonye, tubona uburyo Imana yagaruye umugambi wayo, tubona uburyo Imana yagusubije imbaraga, yagusubije mu bwami bwayo, yagusubije ubutware, igusubiza kuba uwo yari yaragambiriye kuba we. Imana yacu yabwa icyubahiro. Ibyo byose binyuze mu kuvuka kwa Yesu Kristo.
twabonye kandi urukundo rw'Imana rukomeye twaboneye mu kuvuka kwa Kristo Yesu. Hagaragayemo urukundo rw'Imana rutangaje, hagaragayemo urukundo rw'Imana umwana w'umuntu atabasha kubasha kuvuga, kubera ko hari harabayeho kwigomeka, harabayeho ubugome bukomeye, harabayeho kubabaza Imana mu buryo bukomeye, ariko tukabonamo kwihangana nanone gukomeye kw'Imana kugeraho igereje umugambi wayo ku ndunduro yohereza umwana wayo. Twabonye imbaraga ziri muri Noheri, tubona imbaraga ku buzima bwacu, tubona imbaraga zabaye mu ijuru, tubona imbaraga zabaye ku isi nyuma yo kuvuka kwa Kristo Yesu, ku munsi wo kuvuka kwa Kristo Yesu. Ibyo byose rero ni ibintu tubona ko byakoretse kuko Imana yabishatse kandi Imana yabigambiriye. Rero ntabwo twabasha kugera ku musozo w'izi nyigisho tutabashije kubona uburyo Yesu noneho yaje kutwigisha kugendera mu bushake bw'Imana. Yaje kutwigisha, ari ryo jambo twigaho uyu munsi, kutwigisha kugendera mu bushake bw'Imana. Twabonye uburyo kuvuka kwa Kristo Yesu byaje kudusubiza mu bwami bw'Imana. Kuvuka kwa Kristo Yesu byaje kutwinjiza mu masezerano abandi birukanzeho bakayirukankaho bakageraho bakajya bagwa mu butayu n'iki, ariko twebwe tubonekerwa no kuvuka kwa Yesu bitwinjiza mu mugambi w'Imana. Noneho tuza kubona noneho uburyo kuvuka kwa Kristo Yesu kwatweretse urukundo rukomeye cyane rw'Imana. Tubona imbaraga zagaragariye mu kuvuka kwa Kristo Yesu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero ibi byose byubakiye kuki? Ibi byose bishamikiye kuki? Ibi byose bishamikiye ku bushake bw'Imana. Kuba nge nawe turiho ni kubw'ubushake bw'Imana, kuko byose byahereye mu gitekerezo cy'Imana. Imana yari idufite mu bitekerezo byayo, Imana yari ifite isi mu bitekerezo byayo, Imana byose yari bifite mu bitekerezo kubw'ubushake bwayo. Buriya igitekerezo cyose kivukira mu bushake bw'ikintu runaka. Uvuga ngo hari ikintu uba washatse kugeraho, noneho ukagitangirira mu bitekerezo, ukacyubaka mu bitekerezo byawe ukurikije icyo ushaka kugeraho. Rero ni ukuvuga ngo Imana nayo yubatse isi mu bitekerezo ikurikije icyo yashakaga kugeraho. Iyo tugiye kureba mu Itangiriro igice cya 26, tubona ko Imana yaremye isi yose, irema n'ibiriho byose, ibirema kuko yashakaga gukora ubwami bwayo. Mu bwami, ubushake bwayo mu kurema isi kwari ukugira ngo bwa bwami butaboneka nk'uko tubibona mu Efeso, bwa bwami butaboneka, cya cyubahiro cyayo kitaboneka, noneho ikigaragarize ku isi mu buryo bufatika, mu buryo bugaragara. Rero itekereza kurema isi kugira ngo ubwami bwayo ibwagurire mu isi. Itekereza nanone kurema umuntu ibanje kumwitegura, yamuteguriye buri kintu cyose. Kurema umuntu kugira ngo wa muntu iremye imureme mu buryo budasanzwe, kugira ngo abashe kujya hejuru ategeke ibyo Imana yari imaze kurema byose, kugira ngo imureme mu buryo bw'ubutware, imureme mu buryo bw'imbaraga zishobora kuba hejuru y'ibyo Imana yaremye byose. Reka nkubwire mwene data, nkubwire ko yewe na Satani yahanuriwe mu isi, atakaje pozisiyo ye mu ijuru, ahanurirwa mu isi. Mu guhanurirwa mu isi ari munsi y'ubutware bwawe. Ni ukuvuga ngo Satani nawe ubwe n'abambari be atari wowe ubahaye ubushobozi bwo gukorera mu isi, nta burenganzira bahafite, nta n'icyo babasha gukora. Niyo mpamvu nawe yamanukanye imbaraga z'ikinyoma gikomeye kugira ngo abashe gushukashuka umwana w'umuntu, amutize bwa butware umuntu afite. Niyo mpamvu tubona mu Itangiriro igice cya 3 ko Satani yaje akabaza Eva, akamubaza ngo harya
ngo Imana yaravuze ngo Imana yarababwiye ngo ngo ntimuzagire igiti na kimwe murye cyo muri iyi ngobyi. Reka tuhasome urebe ukuntu Satani nta kintu na kimwe yibikaho, ntacyo afite, ahubwo akoresha wowe kugira ngo umuhe amakuru. Ku murongo wa mbere kujya mu gice cya gatatu, itangiriye igice cya gatatu ku murongo wa mbere haravuga ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? ngo Imana yaravuze ngo ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Urumva ko nta makuru afite, nta makuru afite. Noneho ku murongo wa kabiri undebere ivuze uwo mugore ati, uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho mutazapfa. Abamuhaye amakuru yose aba arayamubwiye. Noneho Satani aba akoresheje uburiganya kugira ngo avane amakuru muri wa mugore. Rero reka nkubwire mwene data, icyo nicyo cyatumye Satani abasha kubonera imbaraga muri uwo mugore, imbaraga atari yemerewe, imbaraga zitarize, ko Satani yari abizi ko we nk'ikiremwa cyaremwe kugira ngo kibe mu ijuru, ntabwo cyari gifite ubushobozi bwo kuba kuri iyi si. Umuntu yahawe ubushobozi bwo kuba muri iyi si no kuyikoreramo bitewe n'uko Imana yayiremye, ni umwana w'umuntu yaremwe mu buryo. Bene data reka mbabwire, munyemerere njye inyuma ho gatoya, ujye urebe ibisimba, urebe ibisimba ukuntu biremwe. Ni ukuvuga ngo igisimba hari icyaremewe kuba mu mazi, iyo kivuye mu mazi gihura n'ibibazo bikomeye. Iyo ni nk'ifi. Hari igisimba cyaremewe kuba ahantu hakonje, icyo cyaremewe kuba ahantu hakonje kiba gifite ubwoya bwinshi cyane kugira ngo ubwo bwoya bugitwikire, ubwo bwoya bugifashe kubaho. Rero ni ukuvuga ngo Imana yose yaremye ikintu ikurikije aho kizaba. Abari mu ijuru baremwe, abamarayika baremwe mu buryo bwo kuba mu ijuru. Abari mu isi nk'abana b'abantu twaremwe mu buryo bwo kuba mu isi. Kugira ngo isi tuyishobore, ni uko tugomba kuba twambaye uyu mubiri, ni uko tugomba turemye mu buryo Imana yaturemeyemo kugira ngo tubashe guhangana n'iyi si. Rero Satani ntabwo ari ikiremwa cyaremewe kuba muri iyi si, yaremewe kuba mu ijuru. Ajugunywe mu isi ni nkaho yari yishwe, ni nkaho yarabonye igihano gikomeye cyane, kuko yari ashyizwe muri kondisiyo adashobora kubamo. Nawe ahita amenya ko hari umuntu Imana yaremye, kuko yari ari mu ijuru cyagiye. Hari umuntu Imana yaremye imuha ubushobozi bwo kuba muri iyi si. Amenya yuko umwuka wose, kuko Satani yari umwuka, kuko yari marayika wo mu ijuru, umwuka wose wo mu ijuru, ikiremwa cyose kiri mu ijuru, kubera ko kiri mu buryo bw'umwuka, kigomba kuza kuba mu isi ari uko gitiye umubiri w'umuntu kigomba kubamo. Icyo gihe rero yagombaga gushukashuka abo bantu kugira ngo bamwemerere noneho kumuha ubushobozi bwo gukorera muri bo. Icyo gihe bamuhaye ubushobozi bwo gukorera muri bo, ni ukuvuga ngo wa mwuka w'Imana ntabwo yari guturana n'umwuka wa Satani, yahise avamo. Niyo mpamvu mu gice cya gatatu ku murongo wa 19 Imana yabwiye umugabo ngo noneho ubaye umubiri bubiri wavuye mu gitaka, ubaye wa mubiri w'igitaka kizasubira mu kindi gitaka. Nkaho Imana itangaje ngo umwuka wanjye uvuyemo, hasigaye wa mubiri, kuko wawuhisemo kuwutuzamo uwushaka. Rero mu bushake bw'Imana, mu bushake bw'Imana hari Imana yakuremye igufite mu bitekerezo, ikuremana ubushobozi bwose bwo kugira ngo uzabashe kuzuza ubushake bwayo kuri ubu butaka.
rero ibyo byose ni ibintu byaje kutunanira, byaje kunanira umwana w'umuntu. Kubera iki? Kubera ko aguye mu cyaha, ashyira imbaraga aho atagombaga kuzishyira. Ava mu bushake bw'Imana yinjira mu bundi buzima atari bwo yari yarateguriwe, kuko yacumbikiye icyo atagombaga gucumbikira. Imana yacu dutabare kandi turengere cyane. Nawe ugira imbaraga, utabarirwe mu kuba washakisha, wacunga, umenye ngo umwuka uri muri njye ni mwuka ki. Tutabivuga mu magambo gusa, ahubwo tubirebera mu mibereho yacu no mu mikorere yacu. Haleluya, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero iyo exercise yo kugira ngo umwana w'umuntu akomeza abe mu bushake bw'Imana, ajugunye ubushake bwa Satani, kuko Satani nk'uko nabibabwiye, icyamuzanye, icyo agambiriye ni ukwihenura ku Mana, avangira abana b'Imana kugira ngo arakaze Imana, arakariza Imana mu bana b'Imana, mu bana bayo, kuko azi ko Imana yakunze abana bayo cyane. Rero nawe uwakora ku mwana wawe, uwakubuze ashobora kuvuga ati ko nabuze uriya muntu, reka nze mufatire ku mwana we. Wababara agahinda kakwica. Rero na Satani nawe ashaka kubabariza Imana, ariko Imana ni Imana, ntabwo izatakaza umugambi wayo. Kubw'ubushake yakuremanye, nicyo cyatumye yohereza umwana wayo, kugira ngo umwana wayo noneho yongera atutoze kuba mu bushake bw'Imana, kugendera mu bushake bw'Imana, kumenya ubushake bw'Imana. Dusome icyanditswe kiri muri Yohana igice cya 6 umurongo wa 38 tugeze ku murongo wa 40. Yohana igice cya 6 dusome umurongo wa 38 kugera ku murongo wa 40. Haravuga ngo, kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye, ahubwo nazanywe no gukora ibyo uwantumye ashaka. Kandi ibyo uwantumye ashaka ni ibi: ni ukugira ngo mu byo yampaye byose ntagira na kimwe nzimiza, ahubwo ngo nzakizure ku munsi w'imperuka. Kuko icyo Data ashaka ari iki: ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Amen. Haleluya. Muri iki cyanditswe turabona Yesu agaragaza icyamuzanye, aragaragaza ubushake bw'Imana kuri we, kugira ngo yoherezwe muri iyi si, yoherezwe hano, yoherezwe kuvukira mu isi. Kubera iki yagaragaje umugambi w'Imana? Kwari ukugira ngo yerekane ko adahari kubwe, hatagira utekereza yuko Yesu yaje kubwe, ahubwo bamenye. Kandi Yesu yabisubiragamo inshuro nyinshi, yaravugaga ngo simvuga ku bwanjye, sinkora ku bwanjye, ndavuga ku bwa Data yantumye, ndakora ku bwa Data yantumye. Niko yahoraga avuga, kugira ngo agaragaze ko ahari kubw'ubushake bw'Imana, ahari kuko Imana ariyo yashatse yuko ahaba, kandi akagaragaza porogaramu yose yamuzanye, akagaragaza icyo Imana yashakaga kuri we kugira ngo aze. Noneho ibi byose bitugaragariza yuko Kristo Yesu yaje mu bushake bw'Imana, kandi azaje gukora ubushake bw'Imana. Mwene data, waba wibuka ko nawe uriho kubw'ubushake bw'Imana, kandi cyakutumye ikurema ari ukugira ngo ukore ubushake bwayo? Imana yacu dutabare kandi turengere. Wavutse kubw'Imana, ushyirwaho kugira ngo ukore ubushake bw'Imana. Yesu yaje kubw'ubushake bw'Imana, aza mu isi kugira ngo akore ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana kuri we yari abuzi neza, guhera mu itangira ryabyo
kujya zageza mu ndunduro. Yaravuze ngo ubushake bw'Imana ni ubu ngubu, ni ukugira ngo ibyo yampaye byose ntagira na kimwe nzimiza. Ni ukuvuga ngo mu bushake bw'Imana, Imana hari abo yamuhaye ari wowe nanjye, ngo kandi abo yamuhaye ntazagire uwo azimiza. Bagomba kuyoborerwa mu bushake bwa ya Mana. Agomba kuretaburisa, kongera kugarura bwa bushake kuri wowe nanjye twamwizeye tukamwemera. Noneho yamara kubutugaruramo akabudukomerezamo, akadutoreza muri ubwo bushake. Kuko iyo tutari mu bushake bw'Imana turazimira, turabura. Imana yacu idutabare. Twarabibonye ko yaje gushakisha icyari cyazimiye. Ibyo twarabibonye mwene data. Niyo mpamvu rero tugomba nanone kuvuga ngo ubwo yaje kudutarura twari twarazimiye, nkuko twabibonye muri Luka 19 ku murongo waho wa 10, ngo yaje gutarura icyazimiye kandi ngo agikize. Rero yaradutaruye ko twari twarazimiye. N'aha ngaha aravuga ngo Imana yamwohereje mu bushake bwo kugira ngo atazagira na kimwe azimiza. Yoherejwe gutarura icyazimiye, ntabwo nawe yagombaga kuzimiza icyo yataruye. Ubwo rero nibwo bushake bw'Imana. Ubwo ni ubushake bw'Imana buvuga ngo abana banjye barazimiye, genda ubagarure. Bazimiye gute? Bazimiye kuko basohotse mu bushake bwanjye. None genda ubatarure, genda ubakure mu kuzimira kose, ubakize, maze numara kubakiza ubasubize mu nzira y'ubushake bwanjye. Ngo ahubwo ngo nzakizure ku munsi w'imperuka. Ni ukuvuga ngo nyuma yaho nutazimira, wowe azarinda kugira ngo utazimira. Hazabaho n'imperuka. Mu mperuka nubwo uzaba warapfuye, haleluya, Pawulo waravuga ngo twebwe bazaba bakiriho. Reka nanjye nkubwira ngo niba uzaba warapfuye utari mu bazaba bakiriho, ariko ukaba warabashije kutazimira, kutongera kuva mu bushake bw'Imana, aho ngaho azakuzura ku munsi w'imperuka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngo kuko icyo data ashaka ari iki? Ngo ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho. Nijye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mwene data Yesu yazanywe no kugira ngo atwigishe kuba mu bushake bw'Imana. Dore yaje azi ubushake bw'Imana bumuzanye hano. Rero natwe tugomba kumenya ubushake bw'Imana bwatumye tuza muri iyi si. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Aha hari ibintu bingahe twabasha guhagararamo kugira ngo turebe, twisuzume niba turi mu bushake bw'Imana. Icya mbere twabasha guhagararaho ni ukumenya ko kuvuka kwawe atari impanuka. Kuvuka kwawe ntabwo ari impanuka, ahubwo wavutse kuko Imana yabishatse. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mu Gutegeka kwa 2 igice cya 7 ku murongo wa 7 yabwiye Abisirayeli ngo nabatoranije kuko nabakunze. Si uko mwari ishyanga rinini, si uko mwari abanyambaraga, nabatoranije kuko nabakunze. Bigaragara ko Imana yari ifite buriya bwoko mu bitekerezo byayo. Irabakunda, ibashyiraho umugambi yuko izabavanamo umwana wayo azavuka muri uwo muryango. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero ndashaka kukubwira ngo umenye ko utavutse ku busa. Ntabwo uri impanuka muri iyi si. Wabaye kubaho mu bitekerezo by'Imana. Ndashaka kukubwira ngo imyaka yawe yo kubaho kwawe, imyaka ufite uyu munsi, ubushake bw'Imana hejuru y'ubuzima bwawe burakuze kuruta kubaho kwawe. Kuko Imana yagutwaye mu bitekerezo, igutwitira mu bitekerezo byayo, ikubana mu bitekerezo, ubushake bwayo buba bugari, buba bunini, ikuremera, irakwipinga, igushyiramo ibyangombwa byose bigendanye n'ubushake bwayo ku buzima bwawe. Mwene data, reka mbabwire, niba dushaka kuba imbere no gutsinda iyi si, ni uko tugomba kuba mu bushake bw'Imana.
kuko byose bishingiye ku bushake bw'Imana. Aha rero ni ukubanza ugasobanukirwe kuriho utariho kubw'impanuka, uriho kubera ko hari uwabishatse. Njya ndeba abana, hari abana bajya bavuka ababyeyi babishaka, hari n'abandi bajya bavuka ababyeyi batabishaka, ndetse ababyeyi bakagerageza no gushaka kuvana izo nda ntibikunde, kubera ko Imana yo yabishatse nubwo umubyeyi we atabishakaga, ariko ubushake bw'Imana buri ku buzima bwawe. Rero wa mubyeyi niyo uvutse ntabwo akwitaho, ariko Imana yo ikwitaho kuko yo yari yabishatse kubaho. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero dukwiriye guhagarara tukamenya ko kuba uriho uyu munsi, utitaye ku buzima uriho urabamo none, utitaye kubwo wabayemo, utitaye kubwo waciyemo, ariko umenye ngo mu ndunduro ya byose ugomba guhagarara ko hari uwakuremye kubera ko yagushatse kandi agushakira impamvu ye itanyeganyezwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero habayeho ko umwanzi ashaka kugusohora mu bushake bw'Imana. Iyo tuvuga ubushake bw'Imana tubugendanye no kumvira Imana, kuko ubushake bw'Imana bugendana no kumvira Imana. Reka turebe icyo mu Befeso 5:15 batubwira, naho kubijyanye natwe twabonye Yesu Kristo, tubona ko yajaze ubushake bw'Imana ku buzima bwe. Noneho se twebwe ubushake bw'Imana ku buzima bwacu ni ubuhe? Abefeso 5 duhere ku murongo wa 15. Abefeso 5 duhere ku murongo wa 15. Haravuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka, kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Hari ibintu bitatu aha bikomeye. Icya mbere ni ukuvuga ngo ugende nk'umunyabwenge. Genda nk'umunyabwenge. Imana yacu idutabare. Genda nk'umunyabwenge. Imana irabizi ko iyi si itoroshye. Imana yari ibizi ko ikohereje muri mission itoroshye. Ngo ariko mwirinde mutagenda nk'abatagira ubwenge, ngo ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Rero ubwenge bw'Imana ni ubuhe? Ubwenge bw'Imana ni ukumenya icyo Imana igushakaho. Ubwenge bw'Imana ni ukumenya ko hari ibikuzengurutse byinshi cyane bishaka kukuvana mu bushake bw'Imana, bishaka kuguteza kugomera Imana kugira ngo usohoke mu bushake bw'Imana. Ariko ngo genda nk'umunyabwenge. Icya kabiri ravuga ngo ucunguze uburyo umwete. Imana yacu idutabare. Ngira ngo ni muri Zaburi ya 90 aho bavuga ngo umenye kubara iminsi yawe. Twareba muri Zaburi 139 bakavuga ngo iminsi itaraburaho n'umwe mu gitabo. Iminsi yawe irabaze mwene data. Iyo ugiye kureba uburyo tubayeho nk'aho wagira ngo iyi si tuzayibaho ubuziraherezo, ariko iminsi yo kubaho muri iyi si irabaze, kandi bazikurikije igihe cyawe n'ibyo ugomba gukora n'ubushake bw'Imana ku buzima bwawe. Yesu yari azi ko igihe cye kitazarenga imyaka 33. Niyo mpamvu yahatanira kugira ngo atangire kuvuga ubutumwa agifite imyaka 12. Iwabo bamusiga, agasigara mu rusengero i Yerusalemu, agatangira kugisha impaka abafarisayo n'abasadukayo, agisha impaka n'abatambyi, kubera ko yumvaga igihe ari gitoya. We muri we yarazi umugambi, yarazi ubushake bw'Imana, atangira kugenda arwana no kugira ngo abigereho. Ese mwene data, waba uzi ubushake bw'Imana ku buzima bwawe? Waba umaze gusobanukirwa umugambi w'Imana ku buzima bwawe?
cyangwa turacyahuzagurika turi mu nkovu za bya byaha byo kwa Adamu, turi mu nkovu za cya kinyoma cya Satani yatweretse ko ari we ufite imbaraga, ari we ufite byose, ari we yaduha kubaho neza muri iyi si. Erega ikinyoma kiracyakomera tukumva yuko isi ari iya Satani, ndetse tukanabyatura ngo rega iyi si si iyacu, iyi si ni iya Satani. Oya, icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. Iyi si ntabwo ari iya Satani, iyi si Imana ntacyo yaremeye Satani. Satani yaje muri iyi si kubera ko agiye mu gihano, kubera ko yirukanwe aho yagombaga gukorera umurimo n'aho yagombaga kuba. Ntabwo rero Imana yaremye isi ngo ifate ibihe iminsi 5 yose iriho irategura iyi si iyitegurira Satani wigometse ku Mana. Ntabwo ari byo. Imana yateguriye isi umwana w'umuntu kugira ngo umwana w'umuntu ayitegeke, kugira ngo umwana w'umuntu ayiyobore. Agahinda kageretse ku kandi nuko iyo twibwira ngo turayiyobora, ahubwo tuba turiho turayisenya. Iyo twibwira ngo turayirinda, tuyirindisha ibisasu, tukayirindisha bombe, tukayirindisha inkongi z'umuriro zica byose iby'Imana yaremye. Imana idutabare. Bene data, ndababwiza ukuri, igihe ntabwo kijya inama. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ducunguze uburyo umwete. Iminsi yawe n'iyanjye birabaze, kandi ntabwo bizongerwaho ngo ni ukubera ko twarangaye, ntabwo bizongerwaho ngo ni ukubera ko twiraye. Oya, iminsi ni iriya. Gira ubwenge bwo gucunguza uburyo umwete, gira ubwenge bwo guhagarara ahakwiriye, gira ubwenge bwo kumenya ubushake bw'Imana ku buzima bwawe, gira ubwenge bwo kumenya kumvira Imana muri buri kimwe cyose. Kuko niba uzi igitutsi kibi ku Mana, ni ukwigomeka ku bushake bw'Imana. Kuko wowe ubwawe uri ubushake, wowe uri ubushake, uri ubushake bw'Imana. Haleluya. Wowe ubwawe you are a will of God. Rero kubaho kwawe ni ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana rero bugendana n'impamvu y'Imana, impamvu y'Imana ikagendana no kumvira ubushake bw'Imana. Iyo utumvira ubushake bw'Imana ntabwo ushobora kuba mu mpamvu y'Imana. Impamvu y'Imana ni iyi. Impamvu y'Imana ni ukumenya icyo wavukiyeho, icyatumye Imana igushyiraho. Kuko Imana ntabwo yari ivangiwe kugira ngo ikuzane idafite impamvu ikuzanye. Rero kugira ngo tube abanyambaraga, tube abatsinzi no kurushaho muri Kristo Yesu, nuko twitoza kumenya ubushake bw'Imana nk'uko aricyo cyamuzanye kutwigisha, tukamenya umugambi w'Imana, ukamenya ko waje kugira ngo ugire icyo wuzuza muri iyi si. Buri muntu wese afite umwanya we agomba guhagararamo muri iyi si kugira ngo yuzuze akomplete icyo Imana yamuzaniye. Kandi icyo waremewe, wahawe ibyangombwa bikwiriye bijyanye n'icyo waremewe. Njya nicara nkibaza, ariko ubwo simbizi nk'abana bakiri batoya baracyafite amahirwe y'imyaka myinshi ahari imbere yabo sinamenya. Ariko njya ndeba nkareba nk'iyo umuntu agejeje muri za 50, 60, ukibaza ariko umuntu kuba akiriho aratakaza igihe cye, acyangiza mu bitari mu bushake bw'Imana, aba yibaza ko imbere ye hasigaye iyihe minsi, hasigaye igihe kingana iki mwene data, kugira ngo noneho utahe ujya gutanga raporo, utahe ibitabo by'ibibumburwa byanditswe imbere y'amazina yawe bikurikije ubushake bw'Imana ku buzima bwawe n'impamvu yo kubaho kwawe. Mwene data, iki gihe cya Noheli ni igihe cyo kwibuka ko Yesu Kristo yaje kutwigisha kugendera mu bushake bw'Imana. Hari umuntu uvuga ngo ariko umuntu yashobora gukiranuka gute yambaye uyu mubiri? Yesu yambaye umubiri ariko nta cyaha kigeze kimurangwaho. Kubera iki? Kubera ko yitwararitse ubushake bw'Imana ku buzima bwe, bimutera guhora yumvira Imana umunsi ku wundi, kubera ko yarazi ubushake bw'Imana ku buzima bwe. Nawe Imana iravuga ngo ubushake bwanjye kuri wowe nuko uhorana ibihimbano, nuko uhorana igicaniro, nuko uhora uririmba indirimbo z'ibihimbano n'amazamuka mu mutima wawe,
bikaguhoramo, ugahora uhimbaza Imana, ugahora uzamura icyubahiro cy'Imana. Ubushake bw'Imana ku buzima bwawe ni uko ab'isi bakubona, bakubonemo Imana, babone ya Mana iri muri wowe, kuko nicyo Imana yari yarashatse kuva kera, kugira ngo cya cyubahiro cyayo kiri ahatagaragara kigaragarire muri njye nawe, kitugaragariremo. Abatubona babona icyubahiro cy'Imana. Ibyo ntibazabibona dusa nabo, ibyo ntibazabibona twivuruguta mu byaha nkabo. Niyo mpamvu mu Baroma 12, mu Baroma 12, reka naho twasome tusoza. Mu Baroma 12 hari icyo hatubwira kandi kirakomeye bene data. Mu Baroma 12 haravuga ngo kandi ntimwishushanye, ku murongo waho wa 2, ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ntimwishushanye n'ab'iki gihe. Ntabwo tugomba kwishushanya n'ab'iki gihe. Satani aratubwira ngo rega ni ku isi bishaka, niko sisiteme y'isi imeze, namwe mugomba kugendana n'isi, mugomba kugendana n'ibigezweho. Ariko mwene data, ntiwaremewe kugendana n'isi, ntabwo ukiri uw'isi. Ni ku ijambo ry'Imana ritubwira muri Yohana 15 ku murongo wa 19 ngo mwari ab'isi, mbatoranya mu isi, mbakuramo. Haleluya. Rero kuki Satani akomeza kutubwira ko dukwiriye kugenda nk'ab'isi? Mu Baroma 12 ku murongo waho wa 2 baratubwira ngo ntimukagende nk'ab'iki gihe, ntimukishushanye n'ab'iki gihe. Mwene data, cunguza uburyo umwete nyakugira Imana, cunguza uburyo umwete nshuti y'umusaraba. Igihe kiratugendana, ntabwo gisubiraho. Igihe kiragiye. Garuka, hindukira, hindukira. Ijambo rirakubwira ngo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka. Ntabwo wamenya ubushake bw'Imana ugifite imitima ibiri. Umutima umwe uri mu isi, uwundi mutima urashaka Imana. Maramaza, hitamo kimwe, hitamo kimwe, hitamo Imana cyangwa uhite mu isi. Nta hagati na hagati. Rero igihe bari iminsi yawe, menya kubara iminsi yawe, maze uvuge ngo ibi bintu nabibayemo ntacyo byamariye, iyi si narayigerageje ntacyo yamariye uretse kuntesha igihe. None reka mpindukire nk'uko ijambo ryambwiye. Reka ndekeraho kwishushanya n'ab'iyi si, reka ndekeraho kugenda nk'uko isi ishaka ko ngenda, ahubwo ngarukira Imana, menye icyo Imana ishaka rwose, mpagarare mu bushake bw'Imana. Ibitekerezo byanjye bihinduke, bive mu isi. Kura ibitekerezo byawe mu isi, zana ibitekerezo mu Mana, kuko ubushake bw'Imana ari uko wumvira Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'ibitekerezo byawe byose. Wihangayikwa n'iby'iki gihe, wihangayikwa n'ibi bintu bifatika. Muri Matayo 6:33 haratubwira ngo mushake iby'ubwami no gukiranuka kwabwo, ngo maze ibindi bizabakurikira. Bene data, erega Imana ntacyo yasize, Imana ntacyo ititeguye kugira ngo ubashe kugendera mu bushake bwayo. Reka twemerere Imana igaragarire muri twe, reka twemerere Imana. Ijambo ryayo muri Matayo 6 haratubwira ngo ku murongo waho wa 9 n'umurongo waho wa 10 haravuga ngo nimusenga, ngo nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Aya magambo ni Yesu Kristo yayavuze. Ntabwo yayatubwiye nk'amahitamo, ahubwo ni itegeko. Kuba udasenga muri ubu buryo, kubera ko biragaragara ko ubushake bw'Imana burakurikizwa neza mu ijuru, ahasigaye ikibazo ni mu isi, kuko duhora dukirana n'Imana dushaka ko ubushake bwacu ari bwo bujya imbere. Ariko noneho aratubwiye ngo nimusenga mujye muvuga ngo ubwami bwawe buze, ngo hanyuma
ngo ibyo ushaka ubushake bwawe bubeho mu isi nk'uko buba mu ijuru. Mu ijuru ubushake bw'Imana buri perfect, burakoreka neza, nta kuvanga nta kuvangirwa. Uko rero bikoreka mu ijuru ni nako Imana ishaka ko bikoreka mu isi. Niko Imana ishaka ko ubushake bwayo bukoreka mu mutima wawe. Icyo gihe nuba mu bushake bw'Imana, ijuru rizagukwitaba, abamarayika bazagukorera, uzagaragara mu ijuru, uzaba umutoni ku Mana. Kuko ikidutandukanya n'Imana ni ukuva mu bushake bw'Imana tukaba abanzi b'ubushake bw'Imana, kuko twongeye gusubira mu bushake bwacu. Rero mwene data, umaze igihe uri mu bushake bwawe kandi ntacyo wakuyemo, nta n'icyo wungukiyemo uretse guhomba gusa. Ndakubwira ngo rero Yesu yaje kutwigisha kuba mu bushake bw'Imana, yaje kutwigisha gushakisha kumenya Imana. Mu by'ukuri ntabwo yaduhamagariye ibiryo, ntabwo yaduhamagariye amafaranga, kuko nujya kwirukanka inyuma y'amafaranga, ubushake bw'Imana n'impamvu yo kubaho kwawe y'Imana bizaguhunga, bizaba kure yawe, kuko wahagaze mu bitari ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana ni uko wowe wemerera Imana ikagaragarira muri wowe. Ni ukuvuga ngo kiranuka, ni ukuvuga ngo menya impamvu y'Imana ku buzima bwawe kugira ngo umenye aho uhagarara, maze nurangiza ibindi ubyihorere bizagukurikira. Ijambo ry'Imana rirambwira mu Gutegeka kwa 2:28-12 ngo Imana izadukingurira ububiko bwo mu ijuru, ngo ituvubire imvura mu gihe cyayo, ngo maze umugisha imirimo y'amaboko yacu yose. Nta kimana itakubwiye, nta kimana itateguye kugira ngo ureke gushyira ibitekerezo n'umutima wawe kubishyira, ahubwo ushyire umutima wawe ku bugingo buhoraho, ushyire umutima wawe ku bushake bw'Imana, ushyire umutima wawe ku mpamvu y'icyo Imana yakuremeye, kuko icyo nicyo kizaguhesha kwicara muri wa mwanya, kwambikwa ya makamba. Va mu bushake bwawe, wirangazwa n'iyi si, kuko ntabwo uri uw'isi. Wirangazwa n'iby'isi irangarisha abantu, kuko ntabwo ariyo mpamvu yo kubaho kwawe. Wowe warabwiwe ngo ibyo bizagukurikira niwemera kwiyarayininga mu Mana. Hari igihe Imana yemera ko dukererwa, ariko si ibi bishaka, ahubwo nuko tuba twarikerereje. Twikerereza kubera ko tudashaka kugendera mu bushake bw'Imana, tudashaka kuba mu mpamvu y'Imana, ahubwo dushaka kuba mu byo twebwe dushaka. Icyo gihe rero Imana irakureba igasanga udakwiriye, ikagenda ifunga ibintu byose, kugera igihe uzahindukira, kugera igihe uzemera kuba mu bushake bw'Imana. Mwene data, warira, wavuza induru, wasenga amasengesho y'uburyo bwose, ntacyo bizahindura, kereka umunsi wemeye guhindukira ugaba mu bushake bw'Imana, ugahagarara mu cyo Imana yaguhamagariye kubamo. Aho niho Imana izagukurikiza bya bindi byose yakubwiye. Naho kuvuga ngo nzasenga niyirize, nsenga yo mu mazi, nsenga yo mu mutayu, nsenge mpaka ibi bikoretse, nta kintu na kimwe kinyeganyeza Imana. Ikinyeganyeza Imana ni ukumvira Imana, ni ukugendera mu bushake bw'Imana. Abagabo bakomeye bose duhereye kuri Aburahamu, Imana yagiye ibageragereza mu kumvira. Yarabamuhagurukije ngo siga inzu ya so na nyoko, usiga abavandimwe, usiga byose, ujya aho nzakwereka. Ntiyanamubwira aho agiye, kugira ngo arebe, Imana irebe kumvira kwa Aburahamu. Ntabwo wakuzuza ubushake bw'Imana udafite kumvira mu buzima bwawe. Aburahamu arahaguruka aragenda. Umugabo yitwa Yozefu yari yareretswe, yari yarabonye, yari yarahawe amakuru yose ku buzima bwe, ko azaba umuntu ukomeye, ariko ntabwo yari azi ko azarangiriza mu nzu yo kwa Potifari. Umugore wa Potifari ashaka kumwifunga, ariko aravuga ngo aho kugira ngo mpemukire Imana, aho kugira ngo ntakaze kumvira Imana, afazari napfa cyangwa narangiriza muri gereza, gupfa kuri nge byandutira guhemukira Imana. Bene data, nawe Imana igerageza
kumvira kwe, igerageza kureba ko azi kugendera mu bushake bw'Imana nubwo ibihe byaba ari bibi. Ndashaka kukubwira ngo nubwo waba utabona icyerekezo uyu munsi, emera unambe ku bushake bw'Imana, emera unambe ku cyo Imana yagushatseho, ukura amaso ku gusa n'abandi, ushyira amaso ku bushake bw'Imana, ibindi uzabibona. Kandi ube nka Yozefu, nubwo wapfa ugapfa uri mu bushake bw'Imana, byakurutira kubaho ukabaho uri mu kugomera Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ugiye kureba ba Daniyeli, ba Shadaraki na Meshaki na Abedenego, Imana yabageragereje mu kuyumvira no kuyubahisha kugira ngo ubushake bw'Imana bugaragare, kuko nababwiye ko wabereyeho kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragarire muri wowe, kandi icyo kigaragara kugira Imana igaragarira muri wowe biciye mu kumvira, biciye mu guhagarara muri bwa bushake bwayo. Banga kunamira ikigirwamana, barakomeza. Daniyeli arasenga, bigeraho bafata icyemezo cyo kumujugunya mu rwobo rw'intare, ariko ntiyihakana Imana. Ba Daniyeli na ba Meshaki na Abedenego barababwira bati turabajugunya mu itanura ry'umuriro waka. Bati nubwo watujugunyamo, nubwo ntabwo twareka, ntabwo twapfukamira igishushanyo cyawe. Bahagaze mu bushake bw'Imana. Mwene data rero reka nkubwire, guhagarara mu bushake bw'Imana, wabikiriramo uzabona umugisha, wabipfiramo uzabona umugisha, ariko hagarara mu bushake bw'Imana. Yesu yarabitwigishije, Noheli nicyo cyamuzanye nk'uko twabibonye, ariko ndakubwira ngo duhagarare mu bushake bw'Imana, tugendere mu bushake bw'Imana. Iki gihe cya Noheli dusuzume turebe niba ibihe dutambutse, niba imyaka dufite twaragendeye mu bushake bw'Imana, twaragendeye mu kumvira Imana. Nidusanga atari ko bimeze, twihane, duhindukire nk'uko twabibonye mu Baroma 12 ku murongo wa 2, maze twongere tuba abatoni imbere y'Imana, twongere tuba abaraganwa b'Imana, Imana yirata kandi yishimira. Yesu abaho umugisha. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isiraheli, tukuzamuriye icyubahiro. Turagushimiye Data wera ko wongeye kutubwira ko dukwiriye kuba mu bushake bwawe, kugendera mu bushake bwawe, gukorera mu bushake bwawe, tutitaye ku bihe uko biteye, tutitaye ku bibazo tubona, ahubwo twitaye ku cyo waturemeye, twitaye ku mugambi wawe kuri twe. Urakoze rero Data wa twese uri mu ijuru, tuguhaye icyubahiro. Reka iri jambo rigende rikore ku mutima wa buri umwe wese, maze afate ingamba yiyemeze guhindukira, ahindukire mu ntekerezo ze, ahindukire mu mutima we, yiyemeze guhagarara aho akwiriye, amenye kubara iminsi ye, acunguze uburyo umwete nyakubahwa. Ibyo yangije nzi neza yuko wabasha kumugaruriza ibihe yatakaje, akongera agatabarwa, kuko uri umunyampuhwe n'umunyambabazi, kandi uhora witeguye kutugirira neza. Iyo tukugarukiye uratugarukira, izina ryawe rigahabwa icyubahiro. Reka rero uha umugisha buri wese yumvise izi nyigisho n'uzazumva, babona imbabazi zawe, uko biga babohoka, uko babyumva babohoka, bihana, bagaruka mu nzira ushaka kandi wagambiriye. Urakoze, tuguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti dusenze twizeye, amen. Yesu abaho umugisha.